bwanabafashije kugenda bahindura ababyeyi babo. Papa yataga yasinze. Yasinze akarwana na mama. Ubwo rero nge mbona kujya boyirwa baza barwana ibiryo umuntu niyabibona guko bikwiye niko nafashe kugenda njya mu isantere. Ubwo rero krebu ya gacyamo ikaba yaramfashije. Yarabanjije iranyegera iranyigisha. Maze kunyigisha nkumva nta kintu bimbwe kuba nayijyamo. Ariko yaje inshuro eshatu. Ku nshuro ya kane naremengayo ngenda mbipinga ati sebundi biriya bimaze iki. Baranyigisha barambwira bati kwikorera imizigo kari akazi nta kintu kakugezaho. Ahubwo weho vuba muri krebu tukwigishe. Baranyigishije mu isoko ncikamo gutyo krebu nyoboka gutyo. Ndi kuba tutiga byaraduhungabanyaga cyane kuko ari nk'igihe wabonaga nk'umwana mwiganye hari icyo agezeho cyangwa hari aho ari bikaguhungabanya. Ariko nk'ubu nanjye ngeze mu rugo mwahura n'abana banambaza bati ese muje nuvuye nimvuye kwiga. Nanjye mwumva ko binkomeza muri njye. Ikintu cya mbere nabashije kuba nakura nanjye nabonye cyamfasha hari abana bari barigize ukuntu bo mu midugudu barara ahantu runaka adafashije. Nabashije kwegera ababyeyi babo ndababwira n'ubundi kubera iki bigenda gutya na gutya. Babashije kuvuga ngo babashatse kwigira ibirara. Ndababwira n'impamvu biba byo ntago ari ukwigira ibirara. Ahubwo mwebwe mujye mugerageza mubegere mubabwire ko kuba mu kinani nta muco wabyo. Ubwo rero njye nanjye umwana mbashigura nawe ndamubwira nti jya wikaruma nimba ari n'amazi yavome nimba ari n'igiki ugikore ariko ubashe kuba waba mu rugo. Ubwo rero ababyeyi bo mbaye inshingano zo kubabwira ko gutoteza umwana ukamujyana hejuru cyane atari cyo cyatuma yareka kurara hanze. Icyizere cyo ndagifite cyane kuko iyo ubonye wakidodera umwenda ukawuremekanya ukambara ibitwa bya mbere tumaze ibyumweru bibiri tudoda. Ubwo rero aho tugeze aha ni kandi turayidoda. Njye mfite inzozi zo kuzaba umutayeri ufatika. Mu mashuri naho icyo kibazo cyagiye kigaragara, abarimu nabo bahawe amahugurwa ku ihungabana no gutega amatwi neza bitangwa mu rwego rwo gufasha no gukumira ihungabana riturutse ku bibazo abana bahura nabyo mu ngo cyangwa se ku myitwarire n'ibishuko byasubiza inyuma imigambi myiza bafite mu buzima bwabo. Ihungabana baba bafite hari igihe ujya kubona ukabona umwana agaragaje imyitwarire idasanzwe mu ishuri ukajya kubona ukabona ararize cyangwa se ukabona urigishije urangije isomo ryose umwana yibereye ahandi hantu. Kubwo kumwegera ugasanga wenda iwabo hari amakimbirane mu rugo ugasanga wenda yafashwe ku ngufu agatinya akabura aho abyisanzurira ngo abone uwo abibwira ugasanga bafite ibibazo bitandukanye ugasanga ubukene bwaramuheranye ariko hamwe no kubegera iryo hungabana tubasha kugenda tubiganiraho. Nja gucikiriza amashuri mu mwaka wa kabiri noneho ndaza nicara ariko nabona abandi banyeshuri bavuye ku ishuri twiganaga nkumva ngize ikintu cy'ikibazo muri njye nabona nkumva ndanabarakariye nkagira n'ishyari kuko njye ntari ku ntebe y'ishuri. Twaje guhamagarwa tujya ku murenge batubwira ko bakeneye urubyiruko rwacirikije amashuri nanjye muri abo ngabo nisangamo. Dufashwa n'umushinga wita RCT uduha amahugurwa ku ihungabana n'ihahamuka babidusobanurira neza nsanga nanjye ubwanjye nari nifitemo ihungabana ntari nzi kuko ntabwo natekereza ko umuntu yava mu ishuri ngo agire igihungabana ariko nza gusanga bifitanye isano na ka gahinda nagiraga. Twaje kwifatanya nuko uwo mushinga udutera inkunga uduhereza 175,000 turayafata tuyaguramo ingurube eshatu. Tumaje kugura ingurube eshatu duhita duhinga n'umurima w'imboga noneho ibyo bimaje kurangira nanjye ntabwo narekeye aho naravuze nti ngomba kujya n'akandi kantu kanjye nkora nshakisha udufaranga hirya no hino mpita nshinga ka butike gaciriritse uburyo numva mu gihe kizaza nanjye nzavamo ntungubugabo nkubaka urwanjye rugo nkazana umugore. Abakobwa bahuye n'ikibazo cyo gutwara inda zitifujwe imigambi yabo igapfapfana bemeza ko bongeye kugarura icyizere cyo kubaho neza nyuma y'ubufasha bahawe n'abajyanama b'ihungabana. Ubwo nagize ikibazo umugabo amfata ku ngufu tutabisezeranye arangije ubwo urumva yahise antera inda icyo gihe amaze kuntera inda ubwo nahise njya mu bwigunge kubera ko nta babyeyi ifite ndangije ndigunga cyane nkumva sinzanabyara. Igihe cyarageze njya kubyara mbyaye wa mwana nkumva simukunze
umuryango urampahana mbura icyo kurya ubwo umuhuzabikorwa w'isanamitima yaje kunsanga anyigisha uburyo ngomba kwifata n'ukuntu agomba kumpumuriza nkajya mu bandi niyo leta yahamagaraga ababyeyi numvaga ntari umubyeyi ariko ubu ngubu ndajya mu nama nk'abandi nkagira ijambo bahamagara ababyeyi nanjye nkumva ndi umubyeyi ihungabana riterwa n'ibintu bitandukanye indwara zidakira nazo zishobora kuba impamvu yaryo uyu ni umwe mu bafashijwe n'ubujyanama ni umwe mu bantu bari na virusi itera sida kandi ubyemera ariko kugira ngo mbyakire mbyemere habayeho ubukangurambaga cyangwa se amahugurwa yakozwe na RCT Ruhuka bamfasha rero kwiyakira akato karabaye ko nko mu bimwe n'ahantu nabaga ntabwo rugishobora kumpa amafaranga hano mu isantere aho ntuye ntabwo rugishobora kumpa ideni kuko mvuga bavuga bati uyu ari mu nzira ari muri gare abana nabo uburenganzira barabutakazaga hari ingero nyinshi nagiye mbona nabo hari uburyo babutakazaga abenshi babona ko nyine nabo bana nabo kuzabarushya ariko nyuma yo guhura n'abajyanama ubujyanama bukangeraho namanje mbere kwiyumvamo ko nanjye n'undi umuntu ku buzima bukomeza ku rwanjye hano byaramfashije ku muryango wanjye ndetse no ku gihugu muri rusange nko ku muryango wanjye iyo babona hari ibikorwa ninjiramo kandi nkababwira ko ubuzima bukomeza kukabona kuba mfite ikibazo ariko hari ibikorwa nitaho ninjiramo byo kubateganyiriza bakabona ubwo aho mbafasha iyo ni inyungu ku muryango wanjye ufite itsinda ry'abantu benshi nanjye mfasha mu bujyanama ariko usibye n'icyo n'ubuyobozi ni inzego zitandukanye baranyifashisha n'ubu tuvugana ubundi umwe mu bunzi ni perezida w'ubunzi mu kagari amahugurwa ahabwa abakangurambaga bihungabana arabafasha ubwabo bakayifashisha mu gufasha abandi mu bufatanye bwo kubaka igihugu RCT Ruhuka navuga ngo kuri njye yaje mu gihe gikwiriye kuko uyu munsi wa none navuga ngo nanjye ubwanjye umutima wanjye wari ubabaye kubera ubuzima naciyemo ariko uyu munsi wa none morale ni nyinshi ibyo byose nta handi mbikesha RCT Ruhuka cyane ko no hanze abo tubana nabo ubujyanama bansaba ubwo mbagira numva ndi ku rwego rushimishije RCT Ruhuka yampaye amahugurwa menshi kenshi mu bihe bitandukanye yaramfashije nanjye nari umuturage wo hasi ntazi ngo ihungabana ni iki ntazihamuka ni iki ariko byaramfashije cyane nkibamara guhura na RCT Ruhuka mpita menya umuntu menya ihungabana ahura na ryo yahamuka mbere wabonaga umuntu yagize ihungabana cyangwa yahamuka ukagira ngo ni umusazi ukuri turabashima cyane hari aho twageze yaba ku bwacu mu miryango mu baturanyi muri sosiyete mu bayobozi aho ariho hose turakunzwe ubuhamya bw'abafashijwe mu gihe bari bugarijwe n'ihungabana ndetse n'ubw'ababafashije burerekana ko akazi RCT Ruhuka ikora kataba imfabusa uko ni nako abanyamuryango bayo babibona kimwe n'ubuyobozi mu nzego zitandukanye zikorera abaturage zirimo ubuyobozi bwite bwa leta birafasha buriya abana bagira na forums n'ubundi babarizwamo byo twitanga n'amahuriro y'abana bafite za komite ni hariya bihera buriya ni abayobozi b'ejo hazaza tubona bafite icyerekezo cyiza bakomeje muri uwo murongo twazagira abayobozi b'ejo beza bashobora gufata ibyemezo bashobora kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu kandi bihereye aho batuye hariya kuko bariya abana n'ubundi nta n'ubwo birangirira mu rugo iwabo gusa bajya no mu mudugudu mu dusigaye tubaha n'umwanya mu nama mu mugoroba w'ababyeyi bagatanga ikiganiro bakaganiriza abantu bakuru ku buryo ubona ko ni umurongo mwiza ibiriya bintu bikomeje bigakomeza bikagira imbaraga abana bakazamuka neza tukaba dufite urubyiruko rwiza twazagira icyerekezo cyiza yaba ku bana no ku muryango bazashinga cyangwa abayobozi tuzagira ubu muri ibi bihe muzi ikibazo turimo guhangana nacyo cy'ibiyobyabwenge icyo nacyo iyo abana bari hamwe turabibigisha tukabakangurira yuko badakwiriye kuba bajya mu biyobyabwenge ahubwo bakwiriye gutekereza ku cyazabagira umumaro kuko bibica intekerezo iyo bari hamwe rero bakabafasha bakabahugura bakabigisha bituma batajya muri ibyo ngibyo byabangiza nkatwe rero nk'umurenge biradufasha cyane ni umusanzu ukomeye cyane
Mu byo ARCT Ruhuka yishimira byagezweho nyuma y'imyaka imaze ishinzwe nuko ikibazo cy'ihungabana kigenda kimenyekana ndetse n'ibyiciro bitandukanye imaze kugeraho. Intambwe yaratewe kuko nka nyuma ya Jenoside ryahungabana ryari rifite uko riteye, ryari rifite uko ryigaragaza. Uko rero imyaka igenda ishira, ARCT ishyira akayo mu gufasha bahungabanye ifatanyije n'izindi nzego, hari ikigabanuka. Uretse ko hari igihe ihungabana hari igihe ubona ryahinduye isura. Icyo gihe rero bisaba nk'abajyanama b'ihungabana n'imiryango yindi ikora ku buzima kugenda dushakisha ubundi buryo dushobora gukomeza gufasha ba bantu bagaragaza andi masura y'irindi hungabana ritari rya rindi twari tuzi. Ibyo ARCT Ruhuka igenda igeraho ntibyari gushoboka hatabayeho ubufatanye n'indi miryango ndetse n'abandi bafatanyabikorwa. Uruhare rwa buri wese muri abo bafatanyabikorwa ARCT Ruhuka ntiyabura kurushima. Ndumva nahera kuri ku nzego za Leta, Ministeri yacu, Ministeri Technique, Minisante na Coordination ya Sante Mentale, cyane cyane ko bashyizeho urwo rubuga nibura rwa Mental Health by'umwihariko. Shimira abafatanyabikorwa, dufite benshi, dufite Trocare, dufite GIZ, dufite K International, dufite International Alert, dufite RGB. Nkabashimira n'abandi bafatanyabikorwa muri rusange, collectives nka za Profam, na Civil Society Platform, cyane cyane abo dukora bimwe. Abo dukora bimwe barahari ni benshi nabo. Kubera ko umugozi dusenyera n'umwe no gufasha Abanyarwanda, nkaba mbabwira ngo bakomereza ikibazo cyo cy'ihungabana kiracyahari, nubwo gishobora guhinduka cyangwa guhindura uburyo kigaragara, ariko tuzakomeza gufatanya kugira ngo dushake ibisubizo by'icyo kibazo nanone ku nzego zitandukanye. Ihungabana riracyahari koko, kandi mwabyumvise rigenda rihindura isura. Naha buri wese rero gutanga umusanzu, cyane cyane agakumirwa ibiritera, kugira ngo tubone impinduka nziza nk'izi zavuzwe, bityo dukumire burundu iryo hungabana maze dukomeze kubaka amahoro n'iterambere birambye.